Tubahaye ikaze mwese abateze amatwi IBTV Rwanda, turabashimiye Imana y'amahoro ibaha umugisha mwinshi. Tubahaye ikaze rero muri uyu mwanya mwiza wo kuramya Imana, muze tubane muri uyu mwanya. Abari mu Rwanda Uwiteka bishimire rwose, kandi namwe ndibwira ko mudukunda muri benshi. Rero tubahaye ikaze kugira ngo uyu munsi twongere kubana muri uyu mwanya mwiza wo kuramya no guhimbaza Imana. Duhaye ikaze abantu baturuka muri East Africa, bose turabaramukije rwose. Tubahaye ikaze abaturuka mu Burayi, tubahaye ikaze abantu baturuka muri Amerika, bose Uwiteka abishimire cyane. Hanyuma uyu mwanya mwiza rero wo kuramya turabiyegereje rwose kugira ngo muze tuvugane imirimo y'Imana, tuvuge kugira neza kw'Imana, kugira ngo izina ry'Imana rikomeze guhabwa icyubahiro muri twebwe. Abamaze iminsi mudushimira ibyo dukora, ni ukuri tubikesha Imana yo ishobora byose. Rero namwe mukomeze mudukunde, mudukurikirane, mukore like, share na comment, mukore subscribe kuri channel yacu IBTV Rwanda. Hanyuma ubu butumwa bugere kure hashoboka kugira ngo abantu bose bamenye Imana, bamenye imirimo yayo, bamenye ibitangaza byayo. Haleluya. Dushimye Imana cyane kugira ngo kuba yemeye ko uyu munsi twongera tugahura namwe muri ubu buryo ni ibyo gushimirwa cyane. Reka tubanze dusenge Imana, ubundi twinjire mu mwanya wacu wo kuramya. Mana turagushimye, Mana turaguhimbaje. Tugushimiye ubuntu bwawe n'ineza utajya uhwema kutugirira umunsi ku munsi. Hari benshi bageze ahacecekerwa, hari benshi batambutse, hari benshi bamaze kwibagirana. Twebwe kuba turiho ntacyo twatanze. Ntabwo ari uko twari abakiranutsi rwose, oya, ntabwo ari uko twakiranutse ngo dukore imirimo myiza, ahubwo n'ubuntu bwawe n'imbabazi watugiriye, izina ryawe nirishyirwe hejuru cyane. Mwami Imana yacu, aya masaha nanone uyongereye ku yo tumaze, wongereye umunsi ku minsi yose tumaze, utwongerereye ukwezi mu mezi yose tumaze ku isi. Nushyirwe hejuru Mwami Imana. Tugeze mu mwanya wo kuvuga ijambo ryawe, tugeze mu mwanya wo kumva imirimo yawe, tugeze mu mwanya mwiza wo kwegerana nawe. Turagusabye ngo uze ubane natwe, turagusabye ngo uze uduhagarare mu ruhande, turagusabye ngo uze utugirire neza, mwuka wawe mwiza atuyobore mu byo tugiye gukora, kuko twebwe twiyoboye ntabwo twamenya ibikwiriye imitima y'abantu bawe. Ariko mwuka wera tubereye umuyobozi, turabizi ko yagera Mwami ku mutima wa buri wese, hanyuma agahaza kwifuza kwe. Reka tukwereke inshuti zacu n'abakunzi bacu, ibyo bakeneye ni wowe ubizi Mwami. Mwami reka uhaze kwifuza kwabo. Kadusengera abarwayi aho baba bari hose, abari mu ngo zabo n'abari kwa muganga, abo bose ubagereho kuko ukuboko kwawe kubera hose icyarimwe. Reka ubakorere Mwami ibyo bakwifuzaho, ubakize bongere bagaruke mu buzima rwose. Reka ugirire neza buri muntu wese uduteze amatwi ndetse n'uri kutureba. Mwami ndakwinginze ngo umukorere ibitangaje, kuko ibyawe bya buri munsi ari ibyo gutangaza. Urakoze rero Mwami mwiza, urakoze ko ugiye kubana natwe, urakoze ko uhagaritse imigambi yose y'umwanzi kuri buri muntu wese uri aha ngaha. Izina ryawe nirishyirwe hejuru. Urakoze Mwami wacu. Haleluya, amen. Tugumane Mwami, haleluya, Mwami tugumane. Tugumane Mwami, haleluya, Mwami tugumane. Ku musozi witwa Gorogota hicirwaga abagome, Mwami Yesu niho bamujyanye. Bamubamba ku giti. Umwami wacu niho bamujyanye, bamwica urupfu rubi. Byatumye n'Imana imuzinukwa kubera ibyaha byanjye. Byatumye n'Imana imuzinukwa kubera ibyaha byacu. Uwo musaraba yikoreye niwo umpesha agakiza. Nubwo abandi bose bawureka, njyewe sinzawuvaho. Tugumane Mwami, haleluya, Mwami tugumane. Imana ishimwe. Uwo musaraba wikoreye niwo umpesha agakiza. Nubwo abandi bose bawureka, njyewe sinawuvaho. Tugumane Mwami, haleluya, Mwami tugumane. Tugumane Mwami, haleluya, Mwami tugumane. Wakoze byose ku musaraba, haleluya. Tugumane Mwami, haleluya, Mwami tugumane. Wakoze byose ku musaraba. Tugumane Mwami, haleluya, Mwami tugumane. Tugumane Mwami, haleluya, Mwami tugumane. Mana ishimwe cyane. Mwami tugumane.